Rekura. Ariko se aya nanone Gasaga we nimba natwite. Nawe ariko wakoze wacinye umugabo wawe. Ntabwo twabikoze. Ufite inda. Ntabwo twigeze tubikora. Nabibonye ipfira mu ntara ahantu nagiye gusura za Nyagatare aho hantu nabibonye. Aho umugore aca inyuma umugabo. Ntabwo twabikoze. Se manya data. Ni wowe usa. Ni wowe ufite ikihe kibazo? Usohotse n'ibitengera umugore. Reka ngewe mbanze babwire. Wa kagabo we. Kamera mado bari batarasoza. Umusa wiruka babare mu biki? Reka nkubaze. Kukenyeye ibitenge. Ibitenge. Umva. Ako se wowe do. Ako muri gupfa ubusamana. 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 Umva utamwica man. Umva se. Reka ndasimbuka hano akavunika. Mutenda off. Vira mu rugo. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Koze ni Souvenir Smart Boy, turacyari kuri Manzi na Innocent TV. Muribuka ubwo ndi kwihuta nyine kugira ngo gahunda zihute kuko ndabona nakavura kagiye kugwa kandi sinshaka kwimvura igwa. Iyi nkuru nayibagejejeho. Iyi nzira cyangwa se ahantu turi sinzi niba muhibuka mu minsi ishize cyangwa se ako murise mubyibuka kora ko habereye intambara. Ndabyita intambara kuko harimo amahane menshi. Muribuka umusore waciye inyuma umugore we kuri nyirabukwe, murabyibuka ibyo. Rero nyuma y'uko bibaye andi makuru ahari nuko wa mumama cyangwa se wa mumama wari uvuye gusenga wa mugore wuriya musore aka kanya nawe ngo yashobora kuba ari kumwe n'umugabo mu nzu. Wa musore arampamagaye arambwira ati n'ikimenyimenyi ngiye mfite ibimenyetso hagire mbikwereke. Ndavuga ni okay, reka nze ngereyo ndebe ese niba yaramuciye inyuma n'umugore yahise amwishyura, reka tugende turebe uko byifashe. Rero kubera ko nge ntabwo ndabyizera, ni hararaguru nsigaje iminota 2 nkaba ndahageze. Ariko ndabasabye mukande subscribe kugira ngo inkuru nk'izi ndetse n'izindi zose muri rusange mujye muzibonera igihe. Mujye no kuri Noah 250 naho muzajya munsangaho, naho mukande subscribe. Mujye kuri Souvenir TV show, mujye kuri Mugisha TV, najye ni Mugisha TV show na show iriho kuri Mugisha TV show, naho mukande subscribe. Ubundi tujye dukomeza tubane mu biganiro bigiye bitandukanye. Twagiye sasa ubushize bari banyishe baranyirukankanye na mikoro irancika ikubita hasi, nahise nkorozinga inkuru kugira ngo njye no kureba cameraman kuko nawe ngo basubi inyuma baramukubise ubu ngo agenda acumbagira. Ntabwo babyoroshye, ibintu tubikora kubw'urukundo, tubikora kugira ngo mumenye ibigenda bibera mu makaritsiye agiye atandukanye. Still n'ubu nyine twagarutse hehe mu Nyakabanda, twagarutse mu Nyakabanda kugira ngo tugire gute twonye dufate ya nkuru. Sasa rero tukomeze tugende ubundi tumenye ngo ese koko niko byagenze, koko umugore nawe yaciye inyuma umugabo. Ko nabonye uriya mugore sasenga, sinzi namwe nimba mutarabibonye, nabonye mu makomenti bavuga ati rwose bari abantu harabikoze, kandi koko nanjye nararebaga kuko nimba baravuga ngo yaragiye gukaraba twajya muri douche tugasanga harumye, ujya gusanga ari ikibazo cyane. So rero niyo mpamvu ngiye kugerayo ibintu nkabibereka. Namara kubibereka namwe mukambwira ko magere buri kimwe cyose nyikurikirane. Ariko ibintu ngo muri no minsi ngo biri kuba ahantu henshi, uri gusanga abantu bacana inyuma hehe bacana inyuma. Nawe ushaka ko magera cyangwa hari inkuru yabereye iwanyu cyangwa se habereye izindi mvururu runaka cyangwa hari amakuru agiye atandukanye mushaka ko nyageza ku bakunzi bacu badukurikirana, nyandikira kuri 078 92 71 685. Abantu bashaka kwamamaza ibikorwa byabo bikagera kure, iyo nomero niyo ucaho. Abantu bifuza amashusho, video, amafoto meza, twandikire kuri iyo nomero kugira ngo tube twaza ahari tugufate amashusho meza aho mu bukwe, mbese mu ma event agiye atandukanye hose nitwe tuba turi kuyafata. Muduhe ibiraka rero ibintu byose kunze bigende neza. Namaze kuhagera, umupapa we nanamubonye, ntabwo bigoye cyane ko nahise magera kubera ko umunsi bimeze bite. Ngize amahirwe uraje ndamwifatiye ipantaro muri munsi. Umugore wawe musiko nyuma amagaye narafunze ndamwifatiye. Jewe rero uramamagaye nari nibereye ahantu za Gikondo ngira ngo uri no kumbe ndamwifatiye dore narafunze ubusa aracyahari aracyarimo namufunze ni niwe ndayifasha ataho yambaye ubusa nawe ataho yambaye. Bakunze ba Manzi na Innocente rero ntabwo babyoroshye nuko ngo umugabo arimo hano ndamwifatiye arimo nanafunze ngo urufunze nanafunze dore nguru usanze bari kubikora original numva nabo yanakubitaga mbyumva nuko wenda nuko akora yari umugabo umuntu agira amarangamutima akihangana kurinda mwifatiye. Nese ubwo nimba wakinze nibo bahaye umwanya mwiza no kubikora bakanasoza aho niyo mpamvu nakwita abantu ngo tubike ku karubanda ubutasi yambeshye nkana ubibona nawe barasera kubeshye irambeshye urugo rwanyu sinzi umwe nimba bikoze n'undi ahita amuhima nawe akongera ndamufashe n'ipantaro bari hehe icyo mbase ni iki cyara hepfo mfungure nta kibazo naha nanjye ndi tayari nari naribi katuze turebe koko niba arimo ubundi kwibaza se koko yaba arimo yabakingiranye nsenze ndebe ukuntu bimeze. Bakunze ba Manzi na Innocente buri kimwe cyose cameraman ugomba kugifata se usohotse n'ibitengera umugore. Reka njye mbanze babwire wakagabo we cameraman bari batarasoza umusa bari mu biki reka nkubaze kukenyeye ibitenge uyu musista kuva cyatwe tuziranye umusista muramabwa dusangira akantu kamwe ngeze mu nzu ngeze gusangira gake twe turi gusangira nyine bya byacu byakuma ibiki n'umugore ko n'abanyasenga unywa ibiki Umva nje ntabwo nywa ibyuma. Nawe usangiraga iki? Twa turi kwinywera ka energy. Basangira bambaye ubusa. Amusangira energy. None si ipantaro yageze mu maboko y'uyu mugabo gwe. Usanze muri salo. Usanze muri salo. Aza muri salo wowe waruri. Jewe twavuganye kuri phone. Wowe waruri he? Afata ino pantaro. Nari ndi muri salo turi kunywa kamwe. None si ipantaro yakuvuyemo gute? Ipantaro yashyushye. Hari hashyushye. Ibiheri wazateye. Nukuvuga uyu muntu tipe twariganye noneho yamamagara ngo bariganye. Ndangije murangira hano nimukiye araza arasura abona ni no mu mpeshyi imvura akagabo akabwa uri mu biki ni wawe ufite agabo kakabwa umva uyu mutipe yaje kunsura nawe mvimbe wimfate uvuga naguhamagaye ubu ndabibonye ahubwo numve ukarubanda reba ukuntu umeze toka wowe iyo myenda uza amafaranga igura none se oya nako nawe nk'umuntu uri mu ikosa nawe wakagombye kuba uri gutuka nakosa ndimo naryo kukenyera ibitenge rikamanza ariko mana uzatere bakunze Manzi na Innocente TV ubu numiwe nge ndi kwibaza igihe cy'impeshyi umva nawe rero wiza kurwana nagukubita wowe wakagabo wanesha undi muri mwe ni karu kadapima n'ibiro bibiri wowe uramurongorera umugore unamukubita aseka nimba utazi kwita ku mugore wawe neza abantu bazamwitaho bikubwire umanyere akasoma mugani bino wa mutipa avugaga nundi bajyaga bahura original cyane rwose uyu nguyu kamafuta kangaka ntushobora kwita ku mugore wawe mu gihe utazi kumwitaho hazahamagara amwitaho we bivuze ngo nawe mu byakuzanye arimo kumwitaho aha none nkubeshye mwabikoze cyane nawe nabikoze wowe urataha wambaye ubusa yagize nyine umva ako muri gupfa ubusa mana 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 asa mana ashaka gukubita umugabo uri iwe mana. Nawe uza kudukubitira mu rugo. Niko. Urakubita umuntu ari iwe. Kareke tugakubita. Aha si ukwica umuntu ukanashinyagurira umurambo kweli. Uyu mushyitsi wanjye umva uyu byose niwe kabo. Uyu mushyitsi wanjye yaje kunda ahantu twabaga asanga narimutse mu buriri byajemo gute rero. Ni ukuvuga ngo ntabwo yaje aza mu buriri, twari twicaye muri salo arashyuha kwa ko twatewe n'ibibazo by'ibiheri, ambwanga ipantaro irimo iramurya akuramo mu igitenge abakenyeye. Ibiheri byaciye mu ipantaro bigira akuramo n'ipantaro yose umugabo araza arayifata. Niko bimeze. Nabikoze ariko njya kubikora uri kumusa. Aha karakagabo nakabwa ndabivuze. Umusa ni gute ubu akabwa mu rugo rwawe ubundi wenda kwica ndakwicira hano wamushyitswe nawe ibintu waje gukora ntago ari sawa wihimuye. Umva nyine urebye none se umugabo aravuga ati ngiye nabikoze wowe ukabihakana urebye ibyuma na man urako nawe ushaka kuba uri umuntu mubi. Subiza icyuma mu nzu. Kwikega imbere y'umuntu ufite icyuma yakigutse. Ikibazo njye mugabo wanjye arabizi nyine nuko ndaba yahindutse ntago yapfa kukintera. Kubera ko ari uwo mutunzi. Kubera ko ari njye umutunze. None ko kumutunga nako none se nawe ubumuteze hano mu rugo. Nawe umuteza rubanda. Oya nawe nta kintu ajya abasha kujya mu kazi. Urumva? Wowe mfite amafaranga nzayamuha. Ipantaro yanjye wamviriye mu rugo. Yagoye ipantaro ngo wakwigendera. Ubasha guhahira umugore. Iyi nzu urayishyura. Ubona umugabo umugore aza kumucyorera amani. Ni ipantaro yawe wakwigendera. Imyenda wambaye ukuntu umeze. Wamburanye. Wihimuye se. Reba iyo misatsi do yikara. Si waje. Byose nzi ko karubanda. Subyiboneye. Subyibone subifate. Ndakura. Nanone gasaga. Nimba natwite. Nawe ariko wakoze wacinye umugabo wawe. Ntabwo twabikoze. Ufite inda. Ntabwo twigeze tubikora. Nabibonye ipfira mu ntara ahantu nagiye gusura za Nyagatare aho hantu nabibonye. Aho umugore aca inyuma umugabo. Ntabwo twabikoze nuko. Ntabwo mwabikoze. Ntabwo yabyemeye. Oya nawe arabeshya kubera ko yankundaga twigana arimo kugira ngo nyine asenyere nawe. Mwaranakundanye. Twigeze gukundana nawe gake muri primaire. Yarakubanje. Oya ntabwo twigeze tubikora. Biri make watwaye ibyo. Waramubanje. Kuva primaire kugera secondaire pako nari nzi ko yashatswe n'umugabo muzima kumbe ni wowe mbwahira afra yose nari nzi ko ari wowe umva se si waje umusa ikibazo mfite waramubanje none n'ubu uracyamukurikirana. Buriya aho rwaciye ntiyacu urwango akagabo sinzi ibyago nimba twarakundanye arubatse ugomba kumwubahira yuko yubatse basi ese ubwo nimba umukunda urumva kuza barashatswe n'umugabo muzima ari kubyemera aka nta gasuzuguro iwanjye kurengera ngo urimbwa iwanjye iwanjye umugore niba gukunda ntabwo atanze amafaranga ubwiza ukuri ubwo ufite amafaranga menshi cyane kuko mama afite umugore ntabwo ari kumpa karibu iwe ndetse wambaye n'urukweto rumwe kagabo umunsi wambaye urukweto rw'akitahira mana yanjye umunsi wambaye urukweto rwe akava hariya nari nshaka kugakubitira hariya urwana mu rugo rw'abantu umushyitsi hanze n'uru rukweto rwanjye byari bimeze gute uyu niwe ubizi cyangwa uriya niwe ubizi yewe nyine urebye hari ukuntu nyine ibintu bigenda ukuntu nyine warangiza nyine yaragufashe noneho uramwishyura urumva urugo rwanyu rufite ahazaza kwera ubwo abana banyu iyo babibonye ndetse n'ubwo mubikora abana bari abana nyine urabona bari mu bihe by'ibizame bagiye kwiga nyine umuntu nyine ariyeranjamo gakeya abana bagiye mu bizame ibizame se byarangiye cyangwa kwatsa kibaho ama second set minimum second bari mu bizame wakoze amakosa akomeye wakoze amakosa akomeye ukajya mu buriri bw'undi mugabo ugasambanya umugore mu gihe atabasha kwita ku mugore we tuzabigenza ute umugore aramamagaye ati ngwiyo dusangire kamwe ngeze mu nzu nsanga ibiri bimeze nabi wowe akagabo kamanze nkubwize ukuri umva utamwica mani umva se mani reka adasimbuka ahantu akavunika Vira mu rugo usimutse hano gute garuka mereza inkweto zanjye itahe mereza basamo urukweto rwe mani basamo urukweto karaka. Wowe wowe inkweto zawe utahe mbabarira muzana urukweto rwe agende basi. Wambara inkweto zawe utahe. Ese aragenda yambaye urukweto rumwe. Mumena umupira nta mupira wo hejuru ufite. Urahari uri hariya. Ngiye biranandijije man. Ibintu mba mbonye babitumye ndira. Ibi ntabwo nzi ko bikiba. Mumena n'ishati yigendere nimba ishati. Ni umupira n'ishati. Ni umupira. Umupira we yigendere basi. Nta mwese. Mirashati mwite mujyana. Naragushatse nagwashatse. Mirashati mwite mujyana. Inzu kandi kuko uranyirukanyeshe yatanga amafaranga yishyura urumukanisha akabakanisha umunyagira amafaranga da ndagusaba imbabazi witwirukana naho kujya dufite bari abana urabona ko genda ushate mwite mujyana ubuse koko yambare basi areke no kuve no mu bitenye dore abana bari kumureba ubuse koko umva mwadusabiye imbabazi koko nese wabikoze wenda nde ntabwo ari hano tubwire wabikoze twiyeranjije bitewe nuko nyine nanjye asigaye aca inyuma urabizi ko nigeze kugwa erega hari igihe kigera ukabikenera n'umugore utwite aranabikenera iya arabikenera hanyuma gusambana n'undi mugabo utandukanye n'uwaguteye inda si bibi ku mwana nyine bavuga ngo umwana ngari kuna ngo avuka ngo ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo uri nyine rumva umuntu twabanye kera cyane byabaye ngombwa yuko nyine ibyo twabikoramo gake bitewe nuko kubikora gake se ni gute twabikora wowe ko wabonye imyenda wagiye mana ko wabonye imyenda yawe wagiye nkubwire wowe nyine ko wabonye imyenda yawe wagiye mana akabwa gusa mujyane ndetse uramwirukana inzu ari iye mana bajyane inzu ni iyawe wahise wambara we bihita birangira nyine urumva nanjye nahise ndeba ko wabonye ibya wagiye mana wajya ukambara nararuguru mutura wa leta cyangwa muri none si ubyeme noneho ni ibintu bigaragara ko nawe ni wowe wabitumye ibi byose biba wowe nzaza nje kukureba wowe mwajyanye si ubwo koko sheri nawe wanyirukanye kuko so wambabariye nawe ntabwo washatse ubyibone keretse imufata mu mutwe akumenya ugira amahane nayagira aravuga ngo si ubyiboneye bibonye ku mugaragaro umugore yabihakanye ari umugore ntabwo yigize abikora da ntabwo nigeze nkora ntabwo nigeze mbikora muri salo babikoze ahubwo imbabazi Imana ubundi sarabonye usenga ese mu byo babigisha ku rusengero harimo gucana inyuma oya ntabwo batwigisha gucana inyuma batwigisha kubaha Imana none gucyo wabikoze mu myenda ngira hari imyenda yanjye wabonye imeze kuri urumva wenda se wahageze mu buryo irapano yageze mu buryo tutagiye kugira urabizi ko cyagiye nawe naguhamagaye cyagiye navaga gusenga urabyibuka nkaguhamagara nkakubwira ati gutyo uko byari bimeze urabikwibuka nanjye nyine nagize gutyo urabizi ko uno mugabo ejo bundi mperuka kumufata Kimisagara yari gusambana n'utuntu none se oya ababeshye rata kwa kumva se rata kwa kundi rata uba ufite inshuti mu kabari icupa ryaryoha urumva nta n'umuntu ari kumwe nyine akabizamukiraho wanjye namusanganye ese wowe bisobanuye ko wamwishyura cyangwa wabikora hari ukuntu umuntu akubabaza nawe ukavuga ati reka byibuze nanjye mwishyure urukundo nyine nawe rubabaza nanjye nababaye nk'uko nanjye yambabaje namwishyuye nakwishyuye ariko reba kamera bereka hari ahantu hose reba hano ahantu hose tuba twatembereye wamweretse reba ku munara hose none mwebwe umuhereza garuka kamera inahamani dore bashobora kongera bafatane kandi ntabwo nshobora gusubira mu cyaro urasubirayo oya njyewe aha ni iwanjye aha ni iwanjye sinshobora kuva hano genda urugo ni urwande ariko urugo uko rwaba ruri kose urugo ni urw'umugabo ariko njyewe aha ni iwanjye navunikiye kuva ndi umukobwa inzu yanditse kuri inzu yanditse kuri njyewe none se niba yubatse kuri nako iyo yandikishe niba yanditse kuri wowe yanditse kuri njye okay niba yanditse kuri wowe bivuze ko wakwirukana umugabo ntabwo mwirukanye nareke tubane twubahane ariko ntabwo wanyirukana okay murahana uburenganzira buri wese ajya yigenda n'undi yigene murire mu nzu dushobora kubyumvikanaho cyangwa tukavuga ati turabyemera wabyemera umugabo akajya anyura hariya nawe ukanyura hariya oya tugomba kugenda bakadusengera none tukicara tukubaka urugo rwacu ariko tuto ni bizimu ariko tutongera ndaka divorce umbabarire ndaka divorce uno mugabo ari ikintu yazanye mu nzu se. Tureka imyenda yiwe niyo yazanye n'akamatera yararaga ari umusore. Nibyo uheraho umusuzugura. Ntabwo ari ibyo musuzuguriraho, ariko ziri muri salo se nizanjye. Ziriya ntebe ni izanjye. Bivuze ngo uraka divorce n'undi urajyana imyenda na matora. Basi ngende nduhuke. Ni ngombwa Iwanjye noneho. Mwarasezeranye se ubundi? Twarasezeranye. Twarasezeranye. None ubwo bugiye kugenda gute? Ikintu agahinda nuko namukoye. Waramukoye. Iyo mfatira miliyoni nagukuye wenda basi nayo ngo nabyo rikarangira. Umenye ukunda icupa. Sinkubwira, buri munsi mufatira mu nzoga, ari gusangira n'abantu baciriritse. Ndavuga ati njyewe ibi bintu sinabyihanganira, nanjye nga ndebe wenda uzajya umoza amarira mu gihe nawe yagiye kuca inyuma. Hanyuma mama wawe ubundi ko duheruka cyajya uvuga kuri ujya kumushakira inzu, mama wawe yagiye ari he? Mama wanjye nyine yaragiye, nagiye kumukodeshereza ahantu. Aba he? Aba hariya za Gitarama. Yagiye mu ntara? Gitarama se si mu ntara? Iyi ni mu ntara namukodeshereje. Abaho gute? Ndamumenya nyine nkagira utwo mwoherereza, ubwo nyine tukamufasha gutyo. Kumenya ifuha cyane se yaguma hano wenda mukiyunga byari kwanga cyangwa byari kunanira? Ntabwo byananiranye, ni ukuvuga ngo ubu ngubu hari inama izaba ku cyumweru y'umuryango, kuko nawe yagiye ntabwo amerewe neza, dushaka kumugarura, ariko nawe kuko yabonye isomo ntabwo azongera kuzana ibintu byo kongera kwifata nabi imbere y'umukwe we. Genda, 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 genda. Ntabwo wanyura. Ndakwiyamye. Ese wowe niwabikoze nyine? Umva nyine, wowe se niwakoze amabara man, wowe niwamuciye inyuma kuri nyirabukwe sha. Kabura agasuzuguro iwanjye. Oya, ni ukuri mbabarira. Umva se. Mwasabye Wowe niwamuciye inyuma se? Oya. Aka ni agasuzuguro iwanjye. Oya chéri, ni ukuri wikinga, mbabarira pe. Kukinze man. Oya, mbabara wikinga. Nese kukinze? Ndeka, mfite stress, ndabona ndeka. Nese gusiza ukinze nyine? Ndeka. Nyine gusiza ukinze. Wa mugabo wavuye inyuma. Nyine gusiza ukinze. Ibyo ushaka wabibonye. Wavuye inyuma. Wamamagaye se? Ibyo ushaka wabibonye se? Mbabara, ntabwo Ibyo ushaka wabibonye. Wavuye inyuma. Ntabwo bizongera. Naje wamamagaye. Nese niko wababariye umugore man, wababariye umugore. Ya kamera wayikuye wowe. Mbabara. Wayizimije. Waduhamagaye none utangiye kuduhinda. Mbabarira chéri. Nge mfite stress, ndagiye, mfite Ese stress. waduhamagaye man? Ugaruke mu rugo. Umva nyine. Umva, garuka nukuri usame, mbabarira, ntabwo Ese bizongera. musa amaye ese man uko bigenze se? Oya, ni ukuri mbabarira, ugaruke mu rugo, mwasabiye imbabazi. Abagabo barafuha, ibaze ko nawe yabikoze n'akabikora kuri nyirabukwe, ari kureba umujinya afite. Mwasabiye imbabazi ko kuko Ako nawe wakoze amahano no kumuzana mu nzu, basi so mureba ahantu mukura na Ni shaka. ukuvuga ngo kubera ko nawe nyine yigeze kugira nyine akabikora ko nguko, nanjye navuze ati reka niyeranje, bitewe n'ukuntu mperuka kumufatira Kimisagara hariya hepfo nabikubwiye. Ubwo ngubwo rero nanjye ndavuga ati wenda ntabwo biri bubuze kuba grave. Nese ko Kuri nambabarira. ko asize akinze inzu biragenda gute? Nanjye ubu ngubu ntaho ufite wo kwerekera, nuko nimumusabira Ese imbabazi. ko kiriya nzu aravuze ngo ni iyawe, ntese ikwanditseho? Iriya nzu nyine urumva yandushije ubwenge bitewe n'urukundo, kwa kundi umuntu agukunda, arangije nyine andusha ubwenge, arangije ayiyandikaho, ariko ubundi Inzu yari iyawe. Inzu Ariko mugiye yari kwandikisha muyandikisha ku byangombwa ni iby'umugabo, nuko nyine yandushije ubwenge, none reba aranankingira nyine, ukuri dore ngo nimumusabire imbabazi. Ubu niyi ubashaka yakwirukana ukava, biragenda bite? Wa nimumusabire imbabazi turebe. Kandi neza ndamukuranye. Ni ukuri mumumpamagarire, ni ukuri pe, cyangwa telefone umumamagarire. Ntabwo mugira inshuti za famille wenda zimwe za hafi ku byo waza kuzihamagara? Umuntu wari kusabira imbabazi ni mama, nawe urabizi uko byagiye. Ushobora urega, ushobora ari uregera mama, ubwo nahita amutwara. Ubwo nyine nawe urabyumva, gusa nyine ndaje njye kumusaba imbabazi ndebe yuko byibuze yambabarira akagaruka mu rugo. Ngo yagiye mu kamera bereka uko yagiye, numva rero ntabwo namubona na urumva biragoye. None se uritahiye se? Nese urataha undi hakinze bigende gute? Nicaye ku muryango, wenda hari igihe yaza akareba uko yamufungurira. Baba we. Murasabira imbabazi namwe nk'ababyeyi. Mbega iby'uru rugo birancanze! Umugabo anyura hano n'umugore akanyura hano bagahurira pyu, kuko bose ntiboroshye, nubwo uriya mumama nabonaga nawe ari umuntu ukunda gusenga, ariko ikigaragara ni uko nawe kuri gahunda ni vuba vuba cyane. Sasa rero ubwo tugiye gusoreza hano, dukurikirane kino kibazo uko kizarangira. Buri kimwe cyose muzakibona hano kuri Manzo na Innocente TV. Reka rero tuzane mu biganiro bitandatu no mu nkuru zitaha. Bye bye.